Baje magana tandatu cumi na rimwe aravuga ngo mushimire Imana ahera hayo muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo muyishimire iby'imbaraga yakoze muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi muyishimishe ijwi ry'impanda muyishimishe neberu n'inanga muyishimishe ishako n'imbyino muyishimishe ibifite imirya n'imyirongi muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato muyishimishe ibyuma birenga ibihumeka byose bishime Uwiteka haleluya amen mwakire neza ijambo ry'Imana uyu munsi ni umunsi dufite ishimwe rikomeye kandi dufite impamvu idutera gushima dufite impamvu nini idutera gushimira Imana haleluya ariko mbere yuko dukomeza twishima twitambira amashimwe twivugiriza inanga twivugiriza neberu twikomera mu mashyi tuyiramya tuyihimbaza nagira ngo dufate akanya gato tubanze twibukiranye haleluya niturangiza kwibukirana duhane n'amakuru mbaha amakuru agezweho Yesu ntashimwe cyane haleluya gira ngo abakenewe buri gihe ari ugakenewe amakuru amakuru agezweho Imana ishimwe dusoma ijambo ry'Imana muri igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli turasanga amagambo Uwiteka Imana ubwayo ivuga ibwira ubwoko bwayo bwa Isirayeli aha ngaha kuri uyu murongo wa 21 ngo umwana w'umuntu navunye ukuboko kwa Farawo haleluya ayo ni amakuru Imana yari irimo yibutsa Abisirayeli kubwayo ibihe bari baraciyemo birabakomerera barataka baraniha bararira hari ibihe bari baraciyemo bacirwa urwo gupfa haba jenoside mu Bisirayeli mu Egiputa Farawo atanga itegeko aravuga ngo abahungu bose abana b'abahungu bose bavukana ukubica kandi hapfuye abatari bake ariko basenga Imana y'abasogokuruza bahamagara Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo iri mu ijuru irumva haleluya imaze kumva imanurwa no gutabara aha rero yari irimo ibaha amakuru si ibyo bintu yakoze gusa no mu rugendo yakomeje ibiyereka aravuga ngo mwana w'umuntu navunye ukuboko kwa Farawo kwari kuguhagurukiye kwari kukwibasiye ariko narakuvunye haleluya narakuvunye Yesu nashimwe cyane ese hari ibintu Uwiteka yavunye kuri wowe mukomera amashyi niba bihari haleluya aravuga ngo umwana w'umuntu ibuka navunye ukuboko kwa Farawo kwari kukwibasiye cyagihe yavugaga ngo ntabwo uzabaho cyagihe yavugaga ngo ntabwo uzabyara cyagihe yavugaga ngo ntabwo uzaheka cyagihe yavugaga ngo ntabwo uzashyira umugongo tunara kuvunya ukuboko kwa Farawo kandi andi makuru ngo ntabwo twigeze gupfukwa ntitwashyizweho n'igitambaro nta gahenge natanze kuri we haleluya ngo kugira ngo kutabasha gukomeza imbaraga zo gukomeza inkota yo kukurwanya bishatse kuvuga ngo hari ibintu Uwiteka yarangije haleluya hari ibintu Uwiteka yavuruyaguye hari ibintu Uwiteka yibasiye hari ibintu Uwiteka yakubise hari ibintu Uwiteka yanabije ku bugingo bwacu haleluya birahari cyangwa ntibihari iherezo icyubahiro niba ubyumva Imana yacu nishimwe cyane haleluya aravuga ngo ariko kubera ko biriya turiya ngo umuntu akire nk'isi afashe igihe mu ntambara Imana imenya neza yo buriya Imana iratuzi
izi naho duhagaze izi ni ntambara zacu haleluya imana imenya neza ko hari ukuboko kwa farao kugisigaye urabyumva igitanga amakuru ariyo ngiye kuguha none yesu nashimye cyane igitanga amakuru mashya ajya kuho haleluya iravuga ngo nicyo gituma umwami w'iteka avuga ati dore nibasiye farao na none bya bindi biguhagurukira bya bindi bikubuza amahoro bya bindi bikubije gusinzira irongera iravuga ati ndi nibasiye haleluya iravuga ngo ndacyahari iravuga ngo ndacyakora iravuga ngo ndahagaze iravuga ngo na none ndamwibasiye haleluya mpamvu umuririmbyi bizunguka aravuga ngo haracyari bimbabaza haracyari bindushya nyamara ubwo turi ku nzi yuko ntacyo nzaba yesu ashimwe yesu ashimwe icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama ku mbazi z'izina rye haleluya aravuga ngo dore kandi na none nibasiye farao kandi na none nimva nzavuna amaboko yiwe yombi haleluya aravuga ngo hari ukwa mbere nabanje kuvuna cyangwa aravuga ngo ntabwo uzabaho narakuvunye none uriho haleluya cyangwa aravuga ngo ntacyo uzimarira narakuvunye none uri umugabo haleluya cyangwa aravuga ngo ntabwo uzashaka narakuvunye none urahetse haleluya aravuga ngo dore navunye ubwa mbere ariko none nje kuvuna mu gusigaye haleluya ngo kugira ngo kutabasha haleluya kugira ngo kutabasha gukomeza inkota ngo ubwo nzakuvuna nzayigusha hasi mu yandi magambo mu kwizera ya ntwaro bakiriye kukurwanya nta kikigutwara uwiteka amaze kuyigusha muri iteraniro n'izina rya yesu inama zipfuye ubusa barazikoze none zipfuye ubusa kuko uwiteka avuganye natwe muri iteraniro aduha aya makuru agezweho ngo arabizi ko intambara zigihari ngo arabizi ko farao agifite ukuboko kubera kuturwanya urabizi yuko ibitugerageza bikiri byinshi ariko ijuru ritanze n'andi makuru amakuru agezweho yuko uwiteka yuko imana twaturindiye yuko imana twasenze ikiri mu kazi haleluya yuko igarutse kuko imyibasiro ivunaguye no gusigaye inkota iguye hasi niyo mpamvu ntacyo tuzaba bende kora baravuga muri gituma tutazatinya zarura mirongo ine na gatandatu ngo nari imisozi yakurwa hayo haleluya kuko uwiteka ni we buhungiro bwacu akaba mu imbaraga zacu akaba mu bufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba mpamvu yacu nishimye cyane
Yesu ashimwe cyane. Dufite Imana ifite imbaraga. Dufite Imana ifite. Iyo funaga ukuboko kwa Farawo ikongera ikavuna n'ugusigaye niyo ikiturwanirira. Niyo mpamvu umuririmbyi uzi umukuru avuga ngo reka gutinya ibizakubaho. Imana izakurinda. Dukomeze ubane n'Imana gusa. Ngo Imana irahibereye. Imana ntiyororoma. Haleluya. Nitinya rero. Iyadutabaye iracyadutabara. Iyaturokora iracyaturokora. Iyatunesheje iracyanesha. Mwese abumva ibatugwa ni mu itere mu izina rya Yesu. Gatatu. Amen. Nibutse amateka y'urusengero duteraniyemo. Jewe ngerino nasanze uri ahantu nyine rwari rumaze iminsi. Nyinshi. Ariko icyo nshatse kubabwira nibuka cyane ni kimwe. Igihe rwikubita hasi uru rukuta rukagwa ruriya rukagwa n'uru rukagwa zose kandi uwo munsi hari ku cyumweru hasigaye urugo rwo rwo rubegetse. Ariko bisanga Uwiteka arahari yavunaga ukuboko kwa Farawo. Abana bari bakinye barimo bakinira hano mbere ya saa sita bamaze gutaha n'abandi n'abakristo bose twumva ngo urusengero rwaguye ariko abakristo ni bazima. Yarakuvunye cyangwa ntiyakuvunye? Satani wewe burya ajya ushibyego. Buriya yakoze biriya agira ngo hari icyo akoze. Atazi ko ari Imana yakoresheje Imana yabahagazeho. Haleluya. Amen. Satani ajya ushibyego akagira ngo hari icyo akoze.
ariko uwiteka yari afite umugambi wo kudukorera ibintu byiza yari yanze ibintu bishobora kuzadigadiga duteraniyemo gutyo ashaka kubaka ibintu by'imbaraga none turi hano uyu munsi muhereze icyubahiro reka gutinya niba ushitiye imana yabakuraho umutabazi wawe haleluya kuko ntigihinduka uko abanye n'abatubanjirije nitubana natwe haleluya hanyuma twageze kuri zaburi ijana na mirongo itanu aho twasomye amagambo atubwira ibyo gushima haleluya imana ikwiriye gushimwa haleluya iyi mana ni iyo gushimwa Dawidi na babirega bavuga ngo nimushimire imana ahorahayo muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo muyishimire iby'imbaraga yakoze hari ibintu by'imbaraga imana yacu yakoze haleluya kuri uyu mugabo hari igihe nawe wibazaga ati bizacaho ibyo ni ibintu by'imbaraga imana yakoze haleluya kuba witwa umubyeyi ibyo ni ibintu by'imbaraga imana yakoze wagiye mu bitaro barakubita baraguheba hari ibintu byinshi by'imbaraga imana yakoze nawe duteraniye muri iyi nzu muri uru rusengero rwubatse gutya rusakawe gutya ntabwo ari abanyabyerwa mwarwubatse si n'abanyaburi barwubatse n'iby'imbaraga imana yacu wagize ite yakoze haleluya iyo uhagurutse gukora rero ihamagara iburasirazuba igahamagara iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru bose bati nimunyitabe abamabati bahamagaye kigali ati muze mutware amabati ku mafaranga arahari haleluya ntabwo bari bahazi hano mushumba wo kurongo twarazanye akajya amanuka avuga ati se buri hariya mu kabande ntisi mu kabande n'ahubwo uri ku gasozi keza ntizi ni inzira tunyuramo nza muganiriza agakata imodoka bakabumira hegamye ntihumura duhora tubaca imana ikaba turinda ntabwo rero uhagwa nk'uko turaza ariko tugeze hano dusanga abantu b'imana bari mu ndirimbo z'amazamuka bari mu mwuka ahageze ari kumwe n'umudamu w'umudamu afatwa n'ikinigararira avuga ngo ntabwo nari mperutse umunezero nk'uyu nguyu hanyuma akora umurimo wari umuzanye aramutsa itorero nuko turasezera tubataha ariko nari mubabwira ngo n'aha duteraniye n'aha twicaye ibi ni ibintu by'imbaraga imana yakoze ku bwacu ntabwo byari gushoboka ariko imana y'imbaraga yarahabaye haleluya ikoresha mwebwe mwese koresha n'abatahazi koresha n'abatasengera ikora iby'imbaraga mwana wacu ni ishimwe cyane niyo mpamvu twese uyu munsi muri uyu mwanya dukwiye gufatanyiriza hamwe gushimira imana yakoze imirimo twe tutari gukora mwana w'umuntu atari gushobora ndagira ngo muze kumfasha mwuzure umunezero mwuzure ibyishimo mwuzure amahoro duhimbaze imana yacu n'aba basaza nibiza gukunda mwirekure mbese nabo mwiyumvemo ibintu mbese by'umunezero haleluya mwumve ibintu by'umunezero mbasabiye n'indirimbo baze kuyibaha mu gitaramo mwiririmbe kandi mwiririmbe muri mu mwuka ubwo rero bahagurisha biteguro n'abacuranzi n'abaririmbyi n'abatora amakorasi ndashaka ngo ubiturekure twese dushimire imana yacu yakoze ibintu bimeze bityo kandi iratubwiye kuzongera ikore n'ibindi haleluya izongera ikore n'ibindi imana izongera ikore n'ibindi wowe izongera ikore n'ibindi imana izongera ikore n'ibindi imana izongera ikore n'ibindi
bagira ngo dusenge Imana nuko mushimire Imana ahera hayo mushimire imisanzure ry'imbaraga zawe mushimire iby'imbaraga Imana yacu yakoze mushimishe ijwi ry'impanda mushimishe nebeli n'inanga mushimishe shako n'imbyino mushimishe ifite imirya n'imyirongi mushimishe ibyuma bivuza amajwi mato mato n'amajwi aranguruye dushimire Imana yacu haleluya kuko yavunye ukuboko kwa Farawo yavunye ukuboko kw'ibyamuhize kandi iragarutse n'ugusigaje kukurangiza nikomere mashi tuyishimire Imana ikomeje akazi kayo Imana ishimwe cyane uyu munsi niwo tuzazira tugashima rero abaririmbyi ntihagire ubabangamira ngo bababwire ngo ni ahantu babakatiye ntihagire umuntu ubakatira uyu munsi ntihagire umuntu mbese ubakatira ngo muragarukira niba wumva bikuzuye uhita uguruka ugere hariya hirya haleluya niba wuzuzwe none se ubu nuzuzwe umwuka w'imbaraga nyinshi nkagurukira hariya nkangarura se ikiretse umwuka avuga ngo subira wowe wongere ubwirize yumvire umwuka nshatse gutangaza umunezero muri iki giterane nshatse gutangaza ibyishimo muri iki giterane nshatse gutangaza amahoro muri iki giterane haleluya nshatse gutangaza intsinzi muri iki giterane buri wese yirekure urebe imirimo y'imana urebe ibitangaza by'imana tuyirambure amaboko byose tuyishimire tuyikomere mu mashyi tuyishima tuyivugirize impundu tuyicurangire haleluya kuko yakoze iby'imbaraga kandi yakoze iby'imbaraga nyinshi haleluya imana ni ishimwe cyane nuko rero nagira ngo mbabwire ngo dufite imana itubereye maso hari ibyo wakoze hari n'ibindi ije gukora abiringiye uwiteka nimuhumure abiringiye uwiteka nimukomere abizeye imana nimureme imana yakira hafi nagira ngo dusenge imana abantu baba baje ari abashyitsi bakaba bashaka kwakira uyu mwami tuvuga tuba tubabwiye bakaba bashaka ko dufatanye mu rugendo rugana mu ijuru bari mu biteranyo uyu munsi Yesu ateze ibiganza uyu munsi Yesu ashaka kwakira abandi uyu munsi Yesu agutegeye amaboko uri mu biteranyo ukaba ushaka kugabana umunezero w'abana b'Imana ukaba ushaka kugabana umurage w'abana b'Imana ukaba ushaka kugabana amahoro Yesu abantu be ibyiza biri mu kuboko kw'Imana uhaguruke nawe tugusengere Imana wakire Yesu umwami n'umukiza wawe niba uri mu biteranyo ukumva nawe wamwizera kumva nawe utanga umushyitsi muri ibi bintu kumva nawe utara kure yabyo uyu munsi uhaguruke nawe tugusengere ubyakire kuko birahari uyu munsi Yesu ari hano kugira ngo akugirire neza wari amashyi zamura ikiganza bashaka kugusengera zamura ikiganza bashaka gusabira imana zamura ikiganza turagira ngo agire amateka ahinduka imana yo mirimo ibishasha ndetse muhaguruke tubasengere kuko Yesu ateze amaboko arashaka gukora ibintu arashaka gukora ibishasha arashaka kubona ibindi bintu bishya imana yamaye ubaha umugisha cyane agira ngo masawe abagurutse munyegere hano munyegere abakozi b'imana b'ubuyobozi mumfashe ibisengesho imana yacu ishimwe cyane bakozi b'imana munyegere ngira ngo dusengere aba bantu b'imana yaba umukeka byari kuba byiza
niwabo mukeka bya kuba byiza ko mutaba batambuke hariya batambuke begere ahanga ku itapi kuri yo tapi nziza Musi mwiza nibuka nubona kwemeyeho wambereye umucunguzi ntibwira wenishime singize Hanyuma dusabe Pastor Kagabo Anastase atuyobore mu gisengesho Imana ishimwe cyane bakozi b'Imana mubegere mubarambureho ibiganza munabafashe mubatuze ibyaha byabo mubagire n'inama mukomeze mubasengera Imana ishimwe cyane mubegere mubafashe turagushimiye Mana yacu nziza Imana ishobora byose umwami w'amahoro mu izina rya Yesu Kristo Trimitero rya wera abahotse mu mushyamba ryawe Yesu na Yesu Kristo jambo isima jambo hendura jambo tangu ugiye kuryemerewe mu izina rya Yesu Kristo abagabo abasore bakobwa dore bapfuka imbere y'amaso y'Imana mu izina rya Yesu Kristo ubabarire bose batunganye mu izina rya Yesu Kristo barasaba yasabane kuho bari musa none mwami abona amahoro wifuza Aho munoze rwo mu isambu ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo mwami Imana yacu bari imbere y'amaso yawe turasaba imigambi ya shitani paragaza abadayimoni turazicyashe mu izina rya Yesu Kristo abona musa none abona amahoro imbere y'amaso yawe kandi bagubwe neza bakwizere bagendanye nawe mu izina rya Yesu kuri umwami utanga amahoro kandi utanga n'ibyishimo paragaza ndagushimiye masina yabo abarwa itaho cy'ubugingo bari musa none bagendana nawe kandi bafite ubugingo buzakubona urakoze ndagushimiye kuri imana ibabarira tugukomeye amashyi kuko mwami babariye kandi watabaye icyoro kiri cyawe sabye mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen wagira ngo muhaguruke muce muri uriya muryango mujyane na diakoni Damascene n'undi mudiakoni w'umumama mugende muri babiri uce muri muryango uyu nguyu abayobozi banyuramo ego mwinjiye mu bikari ni mu rumwe hamwe mu rugo rwa data Yesu akomeza ari kaze ndetse n'abamarayika bakomeza babakira mitambukira aho ngaho Damascene ajyane n'undi mudiakoni umwe w'umumama babafashe ibisigaye kandi mubagire inama babarangire inzira Imana ibahe umugisha cyane njyana natwe twongere dusenge Imana Haleluya. Amen. Kugira ngo Imana itwongerere kwizera yuko iyabanye natwe kiriya gihe kiri kumwe natwe. Kuko nicyo dukunda kubura. Iyavuga ngo zagendana nawe, wagera ahantu ukagira ngo uri wenyine kandi yavuze ko izagendana nawe. Ni Imana ikomeza ijambo ryayo. Ni Imana isohoza ibyo yasezeranye. Haleluya. Amen. Isengesho tugiye gusenga, isengesho ngo Imana twongere kwizera. Kuko tumaze kumenya neza yuko cyajya wowe habaye ukavunagura ukuboko kwa Farawo ukavunagura ibyo wiyiduha mu rukiyo kandi tumenye neza yuko ari wowe kiri kumwe natwe ko n'ibisigaye uri kumwe natwe uzabirangiza Imana yacu ni ishimwe Imana yacu ni kwizera mwabakirayimwe Imana yacu ni kwizera mwabagabo murakoze n'Imana Imana igomba no kwizera Imani ya matunda ya buri mwebwe yuko n'ibisigaye uwiteka birimo hanyuma muhaguruke dusenge iryo sengesho muhereze mikorofone pasitori Omire hariya atiyobore muri iryo sengesho natange cyane amuhe mikoro atiyobore muri sengesho iyi sengesho tugiye gusaba
n'isengesho rivuga ngo na twemere kwize ko tumaze kumenya neza yuko ari we wabaye nacyo cyagiye nimba tukire n'ibitusha n'ibitubabaza tumenye amakuru yizewe ku kiri kumwe natwe kuzabana natwe kwarira ibyo kuvunagura kandi kutazatoroka kutazaduhana imana iremye kwizera mu bakuru n'abato bagiremye kwizera kubari ku misozi mani biririmbo kwizera kumari mu ntambara imana itange kwizera tuzi imana itwegereye imana ishimwe cyane narangiza nanjye basenga imana shimira imana yatwimanye shimira imana yabaye mu ruhande rwacu nawe kandi ufashe tuyishimire niba ubona neza wuko imana ari wahabaye mu ruhande rwawe imana ishimwe cyane nyagasani mwami imana yacu haleluya turaguhimbaza kandi akeza nyaka mwami imana yacu turagushimiye kwa mu ihema ryawe duteranyijwe mwami imana yacu no kugushimira muri gotondo tugushimira ko bw'imirimo n'ibitangaza dukora mu mururi ya mwaka utambutse kandi tukwiragiza n'ubu dutangiye mwami imana yacu kugira ngo uzakomeze kuzishe mwami imana yacu kuri buri wese yitekerejeho iby'imirimo n'imbaraga wakoze kuri uwo mwami imana yacu yacu nakwinginze muri uyu mwanya ngo buri wese nubwo yibuka iyo mirimo wamukorewe umurinde gucyohora no gucyohorwa ahubwo mwami imana yacu wongere kugira umwanya wo kwizera abantu bateraniye muri leta mwongere ubongere kwizera utubashishe mwami imana yacu kugira ngo tuzabashe kurangiza urugendo mu mahoro urakoze urakoze ndagukomeza kubana natwe kandi dushoboze umurimo wawe ni mu izina rya Yesu Kristo amen yabatwimanye uwo Yesu hejuru yaraturengeye kandi sibanga ntawabizi n'ejo wundi yaraturamiye mana ya mwami n'isaka y'abakoro mana ya bizera haleluya turagushimiye waratwimanye waraturengeye kandi biragutorora mu ruhande rwacu turagushimiye mana waratwimanye waraturengeye hari ibintu wavunaguye turagushimiye wavunaguye ukuboko kwa Farawo utakuvunagura cyangwa utakiboneka utakuvunagura tuba twaribagiranye ariko arahaba waratuvunaguye waratuvunaguye hari ibintu wabonye imbaraga hari ibintu wabonye ubushobozi turagushimiye mana haleluya none turiho turiho byabaririho none turashimira habayo turashimira iyakabaye shimwa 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 turagushimiye kandi turakiriye n'andi makuru yuko ukomeje akazi kuri twebwe yuko ibyo tugaburira hatari ibibi ahubwo ari ibyiza turagushimiye ko n'ibisigaye ubyibasiye kugira ngo ukomeze utubone umutima kugira ngo ukomeze uturemere amahoro kugira ngo dukomeze utujyane uzatugeze mu gihugu wadusezeranije tuba turagushimiye tuba turaguhimbaje tumukomeye mu mashyi tukuvugirisha impundu tugugira ibitangaza wakoze urakoze urakoze byose tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu amen.